Ewe gitare we Yesu Kristo gitare cyanjye, mwaramutse niyo Yesu akubereye igitare, Yesu ni igitare cyacu. Haleluya. Gitare we, gitare we, gitare we, gitare we, gitare we. Gitare we, gitare we, gitare we, gitare we, gitare we, we icyama nkakubamo abandi cyo gitare kiturengera. Yesu Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Gitare we, gitare we, gitare we, gitare we, gitare Yesu Kristo. Gitare we niwe negamiye iki gitondo ushize hejuru. Gitare we, gitare we. Amena. Mwaramutse uyu munsi. Yesu niwe gitare cyacu, Yesu niwe buhungiro bwacu, niwe gitare duhungiyemo, niwe gitare dukomereyemo, niwe gitare twihishemo, niwe gitare utumurikiye, udufasha amaboko. Umwami ahimbazwe, umwami asingizwe. Haleluya. Reka dusome Zaburi ya 32 umurongo wa 7. Zaburi ya 32 umurongo wa 7 haravuga ngo, ni wowe bwihisho bwanjye, uzandinda amakuba n'ibyago, uzangotesha impundu zishima agakiza. Ni wowe bwihisho bwanjye, uzandinda amakuba n'ibyago, uzangotesha impundu zishima agakiza. Reka dusenge. Mana, turagushimiye ko waduhaye Yesu. Yesu akaba tubereye igitare, Yesu akaba tubereye igitare twihishamo, akaba tubereye ubwihisho. Yewe haleluya. Uyu munsi turabyatuye. Uwiteka niwe bwihisho bwacu, niwe bwihisho bwacu ku manywa na nijoro, niwe bwihisho bwacu tugenda. Uyu munsi turatubera ubwihisho, uyu munsi uraduhagararaho, uraduhisha mu izina rya Yesu. Uraturinda amakuba n'ibyago, uraturinda mu nzira zacu zose, uratugotesha impundu zishima agakiza, uratugotesha umunezero, uratugotesha amahoro yawe, uratugotesha ibitwenge, uratugotesha ibyishimo, uratugotesha kurabagirana mu izina rya Yesu. Uraturinda mu nzira zacu zose, kuko ari wowe bwihisho bwacu, niwe gitare twihishemo, niwe gitare duhishemo ibyacu. Nk'uko umuririmbyi yavuze ngo gitare we, ni wowe gitare Yesu Kristo, ngo ni wowe bwihisho bwacu. N'ahandi twakihisha uretse muri wowe Yesu, ahandi twakihisha ntibikunde, kubera ko muri wowe Yesu harimo amaraso yawe Yesu, amaraso yawe atwoza, tukongera tukaba bashya, tukaba bazima. Haleluya. Tukagaruka mu rugo, tukemerwa, tukaba amahoro, tukagubwa neza. Niwe bwihisho bwanjye, ndabyatuye uyu munsi. Niwe bwihisho bwacu mwami, niwe bwihisho bw'abakwizeye, niwe bwihisho bw'abakwiringi, niwe bwihisho bw'urubyaro rwacu, niwe bwihisho mwami bw'ubuzima bwacu, niwe bwihisho bw'imyaka yacu yo kubaho, niwe bwihisho dufite muri iyi si. Yo haleluya. Ibiduhiga ni byinshi, biturwanya ni byinshi, ariko turagusabye ngo uyu munsi duhishe tubere ubwihisho. Uyu munsi uduhishe imigambi mibi y'umwanzi, uyu munsi uduhishe inkozi z'ibibi, uyu munsi uduhishe abakozi ba Satani, uyu munsi uduhishe n'ibyacu n'abacu, uyu munsi uduhishanye
mwami n'abacu mu mbaraga za Yesu muri iki gihe turimo duhishe mwami niwe bwihisho bwacu niwe duhishe imitwe yacu igihimba amaguru n'amaboko mibiri yacu tuhishe muri wowe rutare Yesu kandi mwami ni wowe uturinda uyu munsi uraturinda amakuba n'ibyago uraturinda ibyago byose Satani yashatse gushyira mu munsi wacu Satani yashatse gusukamo bihanagurwe mu izina rya Yesu hejuru y'amakuba hejuru y'ibyago hejuru ya Zaburi yabivuze neza ngo nta cyago kizembegera ihema ryacu uyu munsi mwami uraduhisha uraturinda amakuba nta makuba azegera ihema ryacu kubera iki kubera ko tugufite nk'ubwihisho kubera ko tugufite nk'igitare cyacu Yesu Kristo shimwa himbazwa uratugotesha impundu turagushimiye twakiriye guhishwa nawe twakiriye kurindwa nawe twakiriye gukingirwa nawe twakiriye kugotwa nawe twakiriye ubuntu bwo guhishwa nawe mwami uyu munsi mu nzira zacu zose uraturinda uyu munsi urarinda ibyacu n'abacu uyu munsi twakiriye kugotwa nawe mu nzira zacu zose aho turi bunyure ibyo turi bukore mu kazi kacu mu mibereho yacu mu buzima bwacu uratugota kandi uratugotesha impundu bisobanuye ngo turi buneshe turi bwuzure umunezero ibyacu biri bukunde ibyacu biri bwemere ibyacu biri butambuka amahoro ibyacu biri busubizwe kubera kuri Imana yatumanuriye impundu zishima agakiza kubw'agakiza kubwo kumenya Kristo kubwo kumenya Yesu akatubera igitare twakiriye impundu kubwo kumenya Yesu akatubera igitare twakiriye ubwihisho kubwo kumenya Yesu akatubera igitare twakire kurindwa amakuba kubwo kumenya Yesu akatubera igitare twakire kurindwa ibyago mu izina rya Yesu ibyago n'amakuba bisibangane ku mazina yacu bisibangane mu mwuka wacu bisibangane mu buzima bwacu uhereye none ukagera iteka ryose uburinzi bwa Yesu butugote imbabazi za Yesu zitubundikire haleluya turabyakiriye uko wabigenye turabyakiriye guhishwa nawe turabyakiriye kurindwa nawe turabyakiriye kugotwa nawe muri domene zose z'ubuzima bwacu kuri uyu munsi kuri buri saha by'uyu munsi ibyo byandikwa ibyo bari byo bisomeka ku mwuka wacu ibyo bari byo bigendana natwe ibyo bari byo bikora mu buzima bwacu ibyo bari byo bisohozwa gusa mu izina rya Yesu amen urakoze Yesu ndagushimiye papa haleluya haleluya amen umunsi mwiza mwari kumwe na mama Ebenezer kuri mikro shalom shalom mwibuke gukora subscribe na share bye